Yo, urabizi se, Niyori ndetse na Dete, ka gakungu kabo bakagarutsemo. Niyori ndetse na Dete, agakungu kabo katarangira, bongeye baragasubirana. Ese Niyori yaba atagiye kwihemukira bya nyabyo? Ese Niyori yaba atagiye guhemukira urukundo rwa Nyambo n'ukuntu Nyambo yari atangiye kumwiyumvamo by'ukuri? Ese Nyambo muri kubona urukundo rwakunda Niyori yemera kuba yamuhara? Ese muri kubona yemera kuba yamureka? Guys, niba ari rwego rugeze hano kuri Venke Empire, mwaha ikaze. Ndagusaba kugira ngo bakora subscribe, maze dukomeze tugenda mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. Guys, Niyori we turabizi ko nubwo akunda Nyambo, ariko agira akadéfaut kamwe ko kuba ataba yakatira Dete. Niyori ufite akageso kamwe ko kuba gukatira Dete byamunaniye. Guys, na Dete nawe ubwe akomeje kuzenguruka urugo rwose, agiye kurushira hasi. Gahima nawe ni uko agiye guta Jojo. Ese guys, murabona ibi bintu byose biri gukorwa n'umuntu umwe, ndetse Dete udafite ikintu avuze kuri abo bantu babiri? Ese wowe ubona Dete arusha iki Nyambo? Ese ubona Dete arusha iki Jojo? Guys, niba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ndagusaba kugira ngo bakora subscribe, maze dukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. Kandi murabizi ukuntu muri abantu b'intwari kuri filime yacu Ibanga, murabizi ukuntu muhora muri ab'agaciro kuri filime yacu Ibanga. Niba uri umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo watange ibitekerezo byawe, ube wambwira ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Guys, Niyori we turabizi ko ageraho akaturumbira. Niyori turabizi ko ageraho akatubera akajiji. Niyori igihe kimwe na kimwe, Niyori ntabwo ajya yumva, Niyori ntabwo yumvira urukundo rwe, Niyori ntabwo akurikiza umutima we, Niyori ntabwo agira amarangamutima. Niyori ejo tubona amezeranye neza na Nyambo, ariko ejo bundi tukabona we na Dete bongeye gusubirana. Ese Niyori mubona ameze neza? Guys, ni muri umukunzi w'Ibanga, urabizi ko Dete we atapfa kuba yava kuri Niyori. Ndetse turabizi ko Dete muri zino minsi, nubwo ahugiye kuri Gahima, turabizi ko Niyori nawe akaza kikamufiteho. Turabizi ko akazi bamuhaye ataragasoza kuri Niyori. Dete ndetse na Niyori ntabwo bararangizanya. Turabizi ko Niyori agikundana na Nyambo, kandi Dete bamuhaye akazi ko kuba yatandukanya Niyori ndetse na Nyambo, kandi Dete tukaba tuzi ko aka kazi ataragakora. Ese guys, mubona Niyori ubu ngubu afite aho kwerekeza? Niyori ubu tuvugana nta hantu ho kwerekeza afite. Niyori ubu tuvugana ibye byamurangiranye. Niyori ubu tuvugana nta kintu cyo gukora afite. Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga ndetse ukaba uri umukunzi wa Miss Nyambo, ndagusaba kugira ngo ntuve hano kuri Venke Empire udakoze subscribe, maze dukomeze tugendana mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. Kandi ndagusaba kugira ngo batange ibitekerezo byawe, maze tube twagendana mu zindi benefits zose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, ese wowe ubona filime yacu Ibanga iri kwerekeza he? Ese filime yacu Ibanga uko uyibona niko uyishaka? Ese filime yacu Ibanga uko ikugeraho niko uba ubyifuza? Ese uba wifuza ko filime yacu Ibanga ibiberamo byose byakagombye kuba biberamo, cyangwa se wakifuje ko byahinduka? Guys, nimba uri umukunzi w'Ibanga rero, ndagusaba kugira ngo bambwire ikintu cyahinduka muri filime yacu Ibanga, cyo waba wifuza ko gihinduka, maze tube twabikugezaho. Kandi murabizi ukuntu tubakunda cyane, murabizi ko ibitekerezo byanyu ari byo bituma tubaha filime y'Ibanga imeze neza. Kandi murabizi ukuntu mwebwe muri abantu b'intware hano kuri Venke Empire ndetse no kuri Miss Nyambo. Kandi niba uri umunyamuryango, tanga ibitekerezo, ube wambwira ukuntu wowe wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Ese ubona Niyori yakomezanya gukururana na Dete? Ese ubona Dete we yakagombye kuzenguruka umuryango umwe gusa mpaka awushyize hasi? Guys, Dete we aracyabafite. Dete ntaho bazamucikira, Dete nta na hamwe bazajya Dete atabishaka. Guys, rero ntabwo utinze, murabizi ko udatinda amagambo. Ndagusaba kugira ngo ntuze kubura kuri episode ikurikira filime yacu Ibanga, kandi ntuze kubura kuri bene senseri yose ya filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro hano kuri Venke Empire.